Bite bite nshuti zanjye? Sinzi niba mwibuka, hari testimony cyangwa se amashimwe natanze mvuga ukuntu hari église nasengeragamo ntagisengeramo, mvuga ukuntu nandimo ndondera akazi, noneho njya kuvugisha umupasiteri waho, aransengera, ambwira ukwezi n'itariki uko nzaba mbonye akazi. Haciye imyaka n'imyaniko, ayo mezi bampaye yararenze, arongera ararengana. Aho niho nahise niga kwisengera, niho nahise mvuga nti: "Urazi, aha ndimo ndata umwanya." Mfata umwanzuro wo kwisengera ubwanjye, njya kwishakira Imana yanjye. Ndabinginze, nimwishakire Imana, muve mu bantu.